Nshuti bavandimwe ndabashuje mu izina rya Yesu Imana ishimwe. Tugiye gutangira uruhererekane rw'ibyigisho bigufi ariko by'ingenzi bifite insanganyamatsiko igira iti ni igitangaza. Tuzahuza cyane ibyigisho n'urugendo rwa Gikristo. Bibiliya niyo tuzifashisha cyane. Dusabe Kristo Yesu wazaba umwigisha wacu mukuru. Mbese iki gitangaza ni ikihe? Ni uburwayi runaka buzakira, n'abantu bafite ubumuga se bazabukira? Ni ikihe gitangaza mu by'ukuri? Dusenge. Mana nziza, Mana yera, turakwinginze kugira ngo uze utwigishirize binyuze mu ijambo ryawe, mu izina rya Yesu. Amen. Muri iki cyigisho cyangwa se muri ibi byigisho tuzasesengura cyane amagambo Yohana yanditse mu rwandiko rwe rwa mbere igice cya kabiri umurongo wa mbere ndetse n'uwa kabiri. Handitswe ngo, bana banjye bato, ibyo mbibandikiye ngo mudakora icyaha. Icyakora nihagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese, ari we Yesu Kristo ukiranuka. Murongo wa kabiri, niwe mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa, ahubwo n'iby'abari mu isi bose. Ubundi hari mirongo muri Bibiliya iba ari umwihariko. Ukurikije icyo Yohana arimo kuvuga, arasa nk'aho akibwira abantu b'umwihariko we yise abana. Aratangira ati, bana banjye bato. Mu yandi magambo, Yohana arimo kuvugana n'abantu bitwa impinja, abantu bavutse bwa kabiri. Niyo mpamvu n'amagambo ahita akurikizaho ayabwira nyine abantu bitwa abana, abantu bavutse ubwa kabiri. Yohana ati, bana bato. Amagambo akurikiraho areba nyine abana. Kuvuka ubwa kabiri nicyo gitangaza cya mbere tugiye kwibandaho. Ni igitangaza nyine kubona umuntu ungana nanjye cyangwa se nawe yitwa umwana cyangwa se yongera akabyarwa akitwa uruhinja. Ibi bintu na Nikodemu yananiwe kubyiyumvisha. Muri Yohana igice cya gatatu umurongo wa gatatu handitswe ngo, Yesu aramusubiza ati, ni ukuri ndakubwira ukuri yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Ku murongo wa kane Nikodemu yahise amusubiza atangaye cyane, aramubwira ati, mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze, yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Kuvuka ubwa kabiri bigenda bite? Kubyarwa ubwa kabiri cyangwa se kuvuga ubwa kabiri ni uko kubyarwa bundi bushya cyangwa se kuvuka bundi bushya. Pawulo yabigarutseho mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Abakorinto igice cya gatanu umurongo wa cumi na karindwi, handitswe ngo, umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Kubyarwa ubwa kabiri ni uguhinduka icyaremwe gishya, ni uguhinduka umwana mu gakiza. Ariko kandi atubwiye igituma umuntu aba icyaremwe gishya, ngo iyo ari muri Kristo Yesu. Kuba muri Kristo Yesu nibyo kubyarwa ubwa kabiri, nibyo biduhindura abantu bashya. Nk'aho twavuga yuko igihe Yesu yavuganaga na Nikodemu yamubwiye ati, ni ukuri ndakubwira ukuri yuko umuntu utari muri jye atabasha kubona ubwami bw'Imana. Kuba muri Yesu gusa niko kuvuka ubwa kabiri. Kuba muri Yesu bisobanuye iki? Bigenda bite? Abefeso igice cya mbere umurongo wa gatatu kugera kwa karindwi handitswe ngo, umutwe w'amagambo, imigisha y'Imana ibonerwa muri Kristo. Umurongo wa gatatu, Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ari yo na Se ishimwe, kuko yaduhereye muri Kristo
aduha imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Murongo wa kane, kuko yadutoranyirije muri we isi itararemwa kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo. Murongo wa gatanu, kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhindurwa abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo. Urumva iki kintu kuba muri Yesu Kristo bidukorera bitugira abana bidaturutse ku mirimo runaka, ahubwo kubw'ineza n'ubushake bw'Imana. Abefeso igice cya kabiri murongo wa munani handitswe ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Murumva yuko icyo Yesu Kristo adukorera igihe turi muri we nuko atugira bashya biturutse mu kumwizera gusa. Kwizera Yesu Kristo niko ishobora, kwizera igitambo cya Kristo nibyo byonyine bishobora kudukiza. Kwizera kuratandukana. Ushobora gusezeranywa yuko uzagurirwa ikintu runaka cyangwa uzahabwa impano runaka ukabyizera bitewe n'ubikubwiye, ariko ibyo bintu ntagakiza bitanga. Ariko kwizera igitambo cya Kristo, ibi bintu biduhesha agakiza, bikaduha uburenganzira bwo kwitwa abana b'Imana. Ni nayo mpamvu Yohana yanditse ku gice cya mbere cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana umurongo wa 12 handitswe ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Murumva kwizera Kristo biduha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ejo kimwe mu kigisho gikurikiraho tuzasesengura uko kwizera, mbese ni ukwizera nyabaki, twizera dute. Ndasaba Kristo kugira ngo akubashishe nanjye ambashishe kugira uku kwizera mu izina rya Yesu. Amen.